Kuri kamera ya Cheetah Magic nomba top baddies. Top up. The top shutter. Big ups. Big ups. Big ups. Big ups, bro. Kanye Cheetah nimba kwigana. Big ups on us. Umba yego ntuza kabazo gato. Yego reka tubeze. Yego kugira ngo wagwande. Ceceka ceceka. Wait. Yego. Yego tamne. Waya yego mva ntuza kabazo gatoya. Hari ibikorwa umaze iminsi ukora. Narabikubwiye kenshi. Ko ari ibikorwa byiza. Iyo usuye bene bari abantu bafite ibibazo bikomeye kuriya nkabari abadamu bacuruza gataro va kuri telefone cha kunda telefone na kandi narayikubije ndimo nkinkuramo video yawe nari ngufasha usomana na Judith ga usikuramo sinyikuyemo eh aya nago ndi buyisizemo nago buri bazimo iyo usuye umudamu nkuriya nawe ufite mama ukunda ndabizi ugatekereza ubuzima wakuriyemo n'ubuzima urimo nubwo wifuza kuzabamo ukareba uriya mudamu ubuzima arimo biba bikubwiye iki cyangwa usigarana iki ku mutima wawe nk'umunyamakuru uretse kuba dukora biriya by'ibiganiro ibyinjira bikinjira ibyabona akabibona usigarana iki ku mutima wawe cyangwa ugufi kugira ngo mbikore igufate gatoya kanjye kuri uru ruhande cyangwa ugufi wagisazi we yagusaba kubaza diseri yagusaba imikino kuba abafana bawe baravuga ngo disi yicisha bugufi yego nsubiza amani ikintu nsigarana ko hari ibintu dukeneye gukora byinshi tutarakora hari ibintu biri hano ku isi dufite uruhare rwo gukemura no kugira icyo tubikoraho tutarakora kubera ko umuntu wese wariye akenshi iyo umuntu ahaze ntagatekereza ko hari umuntu ushonje akenshi uzabicunge nawe iyo uhaze ikintu ukurikizaho ni ibintu bibiri kuko wowe urubatse ni ukwita guha keya umwana n'umugore ubundi ukaryama urabyumva rero njyewe umusore iyo mpaze ni ukureba izo filime ni ukureba izo ndirimbo ni ukugira gute nkakora icyo nkunze ntabwo ntekereza wa muntu ushonje uri hariya ku muhanda nijoro hari tweet naraye nkoze ndavuga ngo ibyiyumviro byanjye umutima wanjye ngerekeje kuri wa muntu udafite aho kuryama hameze neza n'iyi mvura iri muri Kigali ikaba imuri ku mutwe urimo urabyumva ibyo bintu nari mbizi ko abo bantu ndimo kuvuga badakoresha Twitter ariko ryari isengesho ryo kugira ngo byibuze Imana iborohereze rero iyo mfashije umuntu nka kuriya umumama ubabaye umugabo ubabaye wikoreye agataro mpitamo nako hari ibintu twagiyemo ariko hari ibyo twirengagije twakagombye kuba twaragiyemo kandi ubushobozi turabufite ubu itangazamakuru dukoze gutya dukora yaba njye yaba n'abandi batandukanye ubu iki gihugu cyahinduka gute byaba birenze kuko abantu bababaye bagabanuka ntabwo bashiraho ngo tuvuge ngo twahinduye ubuzima bw'abantu ariko bagabanuka kandi uko bagabanuka ni nako nabo baba batanga umugisha ku bandi hari ikintu twebwe tutajya duha agaciro tutanatekereza nko muri karizenda ku bantu bo mu byaro nibo babyumva neza ubundi mu byaro iyo umuntu atangiye kuba umukire baramurwanya kandi ntibakamenye ko uko umuntu urimo kuba umukire ejo azaba arimo kubaha akazi ugasanga umuntu azanye botike ashinze botike muri karitsiye itangiye gutwika bagahita bamugira ishyamba ugasanga ihise ihagarara cyangwa irahombye icyo gihe rero nawe uba wihombye ariko mu buryo bumwe utazi kubera ko ubutunzi butarumba ubutunzi kandi buba buzagufasha ni ubutunzi ushora mu bantu kugirira neza abantu ubwo ni ubutunzi budasaza kubera ko ngiye nshobora kugirira neza Sabe uyu munsi nkaziturwa n'umwana wa Sabe nshobora kugirira neza Cheetah ejo bundi akitaba Imana nkazagirirwa neza n'umwana wa Cheetah niba butumbye ikinyarwanda cyangwa oya ubwo wenda Cheetah uzapfa mani reka tureke ariko gukomeza gupfuka amazi ntabwo ari sawa yago akamesaje ku banyamakuru tuba kuri izi platform kubera yuko abenshi bazikoresha nabi ntabwo ari abanyamakuru oya reka ndashaka twivugire twebwe abanyamakuru kandi kubera yuko abandi ntabwo babyumva cyane twebwe twirebeho ubwacu dukwiye kuba dukora iki uretse kuba twabigira amatiku tubigira ibintu by'ubucucu ibintu biri aho ngaho yes noneho abanyamakuru Sabe na Cheetah baduteraniye baradutuma bakoze inama yego umva mubwire
njewe ibi bintu ngiye kuvuga ntabwo ngiye kubibwira abanyamakuru gusa ndaza no gukomeza ku banyamakuru ariko ntabwo ari abanyamakuru gusa mbwiye ndabwira n'abantu bakurikirana ibikorwa abanyamakuru bakora hari abanyamakuru dukora ibintu tukagera mane tugashushanya abafana cyangwa abantu badukurikirana ugasanga nk'umuntu yakoze inkuru yakoresheje umuntu ikiganiro arimo arasebya undi undi ukibaza uyu muntu none abantu bakamwumva bakanamushyigikira kajya muri comment bati nibyo koko bati nibyo bati hashye hashye akira umuntu ni umugome uramuntu kinyi kanyigereze banze nicere kanyigereze manze nticere ikinyi kitamurekare wabibonye yavuze ngo wamunereye ma ku ishati ese duhora bari inyoni yasize ikimenyetso wasize ikimenyetso ngira nyoni yitwa ki nabonye inkuru y'inguge ayirana banditseho inkuru inkuru yifuza inguge yifuza kurongora cipi mana kariya kaba kanyuze kugira ngo tunatere mu drage ariko ibintu ngiye kuvuga ngiye kubibwira umuntu wese nubona mugenzi wawe arimo azamuka arimo yifuza gutera imbere mufashe mufashe hari umugani baca ngo usenyurwe umutiza umuhoro wibona umuntu arimo gusenyurwe ngo unamutize undi muhoro afite umuhoro umwe arimo arasenyurwe wa muhoro w'umwake uwo muhoro ngewe nawatswe umunsi nagiraga ikibazo cya cana nari ngiye nanjye kwisenyura bazana amagambo bazana ibintu birebire icyo gihe rero umuhoro abantu bamwe ntari buvuge banyetse wa muhoro niyo mpamvu uyu munsi mukimbona bamwe mu bantu bagarukanye imbaraga zabo uko wakoraga yego bamwe mu bantu banyatse uwo muhoro harimo abanyamakuru bagenzi banjye tunicaranye ahangaha kuko harimo n'abagutizaga umuhoro w'abanyamakuru banije umwe banije imipanga banije imipanga myinshi batisenya ahubwo bamutije iduka ryayo barakuranguje urumva rero ariko kiriya kibazo cyo ngiye nakigiyemo ibintu bikomeye nanjye nize ibintu byinshi bikomeye rero mwa bantu umwe niba ubona umuntu ashaka gutera imbere muri karitsiye hafi aho ngaho umufashe ushobora kumuha igihumbi kimwe mani kikamufasha ushobora kumuha senyisa zikamufasha ushobora kumuha urukweto rukamufasha akajya zinu akajya gushakisha akazi kubera rwa rukweto wamuhaye hari inkweto ufite zisaziye mu rugo hari imyenda ufite isaziye mu rugo ariko ntushaka kuvuga utacyambara kandi myiza mani ntushaka kuvuga ngo reka nsangire rero ku banyamakuru abanyamakuru reka mbisabire akantu kamwe konyine kamwe konyine dukora ibintu bihindura sosiyete nk'abakorera imiryango yabo bikore nk'ubikorera iwanyu mu rugo niba ugiye gukora n'ikiganiro wumve ko icyo kiganiro wanagikora kuri papa wawe nicyo kintu nabwiraga mu kiganiro kirakomeye tujye dutekereza witonze cyangwa kuri mama wawe nawe ubyishyireho vuga ati ko ngiye gukoresha ikiganiro junior akaba agiye kuvuga kuri sabe n'ububi bwa sabe ubu ngubu uyu nguyu ari grafurere nta kimu